Turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amahoro y'Imana nabe muri mwebwe, kandi dukomeje kubifuriza kugira umwaka mwiza na Noheli nziza. Imana ikomeze ibishimire kandi ibanezeze. Turashimira Imana rero kwiduhaye kugera muri aya matariki, kandi turayishimiye kwitwongeje uyu munsi w'umugisha. Ndabashimiye mwese abantu bankurikiranira hafi ndetse na kure, abari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda mu ntara nyinshi zitandukanye. Ndabizi ko munkurikirana muri benshi. Ndabashuhuje aho muri hose mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Kandi nkomeje no gusuhuza abapadiri. Ndabizi ko munkurikirana, mujya munyandikira. Ndabifuriza Noheli nziza n'umwaka mwiza. Turimo gutangira n'ubu turakizihiza ivuka rya Yesu. Kandi ndasuhuza n'abamasera. Ndabizi ko munkurikirana. Ndetse ndasuhuza n'abantu bari mu bihugu by'Abarabu. Narabibonye murankurikirana kandi muranyandikira. Nkomeje namwe kubasuhuza n'abayisilamu aho muri hose hirya no hino, kubera ko hari amakuru namenye neza ko nta mana y'abasilamu, nta n'imana y'abakristo. Ikintu gituma mbimenya ni kimwe, ntago ndabona imana igusha imvura ngo ikatire mu mirima y'abakirisitu gusa abasilamu bihorere, nta n'imvura y'abasilamu itagera mu bakirisitu. Bishatse kuvuga ngo abakirisitu n'abayisilamu mwese muri abantu b'Imana, mujye mugira urukundo, mukundane. Nta juru ry'abakirisitu, nta n'iry'abasilamu. Umuntu wese uzakizwa ibyaha bye akakira Yesu nk'umwami n'umukiza, hanyuma akamwakira mu bugingo bwe, azabona Imana. Urukundo rero Imana ikunda isi cyangwa ikunda abantu basenga, ni urukundo rugari kandi rusesuye rwa kibyeyi, kuko Imana irinda, nabonye irinda abantu bose. Niyo mpamvu rero kuba munkurikirana muri abayisilamu, mukaba munkurikirana muri abagatulika, muri abapadiri n'abamasera, nanjye ndabakunda mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, kandi Imana dukorera n'imwe. Hanyuma mbifurije kuzatangira umwaka mwiza, hanyuma Imana ibahe umugisha. By'umwihariko rero abantu mwese mu kurikirana mama Charlene official, namwe ndabashuhuje kandi twagiranye ibihe byiza. Njya mbireba ukuntu mugenda muntera inkunga, mumbwira ngo kuraje, mumbwira ngo turi kumwe, mukagenda mukora subscribe uko bwije n'uko bukeye. Biranshimisha, njya nsoma na comment zanyu. Hanyuma rwose mbifurije kugira ibihe byiza, mukomeze mugubwe neza mu ijambo ry'Imana. Uyu munsi rero ndashaka ko tuganira, ndi kuri za yama episode yacu yo gusobanura ku buzima bwa Yesu. Tuvuga ngo nta mugaragu uruta shebuja, kandi turashaka kuvuga ngo ubuzima Yesu yagize ni ukuri kose, ni isomo kuri twebwe. Urugendo niwe warutangije kandi ni nawe uzarurangiza. Aho twateye intambwe, aho dukandagiza ikirenge, niho icye cyavuye. Ariko nanaguhumuriza nkubwira ngo uko yatsinze niko natwe tuzatsinda, kandi uko yanesheje niko tuzanesha. Twagiye dusobanura rero ho gatoya ku buzima yagiye agirira inaha mu isi, kugira ngo utazagira ngo urugamba uri kurwana n'urwawe wenyine. Uzasanga twese dufatanyije urugamba, kandi tuzasanga nta buzima bwatugenewe, ubuzima bwose yabunyuzemo. Uyu munsi ubushize twari twaganiriye tuvugwa urwandiko rwanditswe n'umwami, arangije ngo arushyira hejuru ya Yesu, yandika ngo uyu ni Yesu Kristo umwami w'Abayuda. Ariko mufashe kumva ibi bintu, twibuke ko iyo umuntu yapfuye bavuga ko yari ingaragu, yari afite abana banaba, yari afite umugore bashakanye aha, yakoreraga aha, yari uzi impamvu avuga ngo yari, nuko baba bavuze bati ntateze kongera kuba icyo yari aricyo. Ariko reka mbabwire akantu kanejeje. Ruriya rwandiko umwami yanditse, yaranditse ngo uyu ni Yesu Kristo umwami w'Abayuda. Bishatse kuvuga ngo nubwo bari babonye ko yapfuye, hari byasobanuraga ko azongera kubaho. Kuko ntago niwe muntu bavuze ko ari umwami. Ni gute se umuntu bavuga ngo ni umwami kandi yapfuye? Nuko yari umwami yagombaga no kuzuka agakomeza kuba kibambo. Haleluya! Baravuze ngo ni umwami
n'umwami nubwo apfuye n'umwami nikuzimo n'umwami kwisi n'umwami azazuka n'umwami azagaruka ntago bavuze ngo byarangiye ariko ntangazwa n'uru rwandiko rwanditswe n'umwami kandi umwami utarota utumvijwe kandi utanerekwa hanyuma rero ndashaka tuvuge ibintu byabonetse byabaye Yesu yapfuye turebe mu urwandiko rwanditswe na Matayo ibice 22:51 dusome mu izina rya Yesu ngo ibitangaza byabaye Yesu amaze gutanga ndavuga mu bikene hanyuma ngo umwenda ukingirije ahera cyane kurusengero utabukamo kabiri utangirira hejuru ugeza hasi Isi iratigita ibitare birakinguka ibituro ibituro birakinguka intumbi nyinshi zabera bari barasinziriye zirazurwa bava mu bituro maze amaze kuzuka binjira mu murwa wera babonekera benshi Imana nishimwe Mureke mbabwire hari n'ahandi wenda hagenda hagaragara ibyabaye mu gupfa kwa Yesu ndashaka mvuge hano hantu ha icyambere ngo umwenda wari ukingirije ahera cyane urusengero mureke mbabwire urusengero rwa kera ntago rwari rumeze nk'ubu ubu ngubu umuntu yinjira mu rusengero afite uburozi nta kibazo biremewe ubu ngubu umuntu yinjira mu rusengero ari umugome umuntu yinjira mu rusengero ajya kuzimu umuntu yinjira mu rusengero ajya mu bapfumu abantu binjira mu rusengero barataye abagabo abandi barataye abagore abantu binjira mu rusengero barebana yingwe abantu binjira mu rusengero baryana kera suko byari bimeze ntago ari uko byari bimeze umwenda ukingirije ahera hahera cyane Mureke mbabwire biri usanga bavuga butumwa n'abapasteri n'abashumba n'ababishopu bipakira ku ruhimbi ntago kera hari ahari ahera cyane nta muntu watinyukaga gupfa kwicara noneho nibi ngibi Yesu yarakoze igitangaza gikomeye umuntu wese ajya mu rusengero ntihagire intumbi ihagwa umuntu akahinjira rinda yakahata agatahariyo cyangwa umuntu akahinjira nirari akahavana ubusambanyi umuhuna akahinjira n'ubugome agatahana ubugambanye ya mico mibi mubona abantu basenga bafite kera siko byari bimeze aho hera hahera cyane urusengero rw'Uwiteka hinjirwagamo n'umutambyi kandi nawe wokabyarawe nta manyanga yajyanaga nta n'ibidega yajyanaga bari bombarikaga ngo umuntu wajyaga yinjiramo agiye gutambira abantu agiye kubasabira imbabazi ntago buri wese yajyagayo hari ahantu hakomeye ngo hinjiragamo umuntu w'umutambyi ngo bakamuzirika umugozi Unyumvire kubera iki kugira ngo nagwayo nibabona atinze bakurura ikiziriko Osha mureke babwire turashimira Yesu waje wacu Nukuri nge nibaza umuntu wari kudutambira muri iyi minsi ngasanga ni danje niyo mpamvu kudaha agaciro Yesu n'amakosa ngo bamuzirikaga umugozi akinjira hera cyane nyina agiye gusabira abantu ariko nawe bakavuga batataba yajyanye yedega amanyanga bakavuga bati ntiwari kujya kurungurukayo bari abanyabwenge ngo bakamuzirika umugozi babona atinze cyane bati Imana banze yamugize gute banze Imana yamunigiyemo hanyuma wa mugozi wa maragiki ngo barategerezaga babona amasaha yo gusohoka arenze bate yamunize ngo bakurura hakaza umurambo ubwo urumva nyine akabarapfuye ari kumva ngo Yesu haleluya ndashaka tuvuge ku bintu byabaye amaze gupfa Ninde warupfuye numwe abayuda bari banze numwe bene se bavukana bari bihakanye numwe abatambye nabanditsi bazungurizaga umutwe bavuga ngo uri arabeshya yaturutse hehe nta mana imurimo ntabwo ari umwana w'Imana azi kwishyomotsa azi kwiyemera azi kwishyira hejuru hanyuma ngo ikintu cyakozwe ni ikihe nuko ngo amaze gutanga amaze gupfa ngo ikintu cyabaye ngo umwenda ako kanya wa mwenda bamwe batwinjiriragayo hahandi babagabare ngo umwenda watamutsemo kabiri ngo uhera hejuru
urangije ngugeza hasi bishatse kuvuga ngo buri wese yarahawe ariko Yesu ndamukunze amaze gupfa nabonye impfu zabeshe urupfu rwa Yesu rwabaye hatari ngo umwenda uhera hejuru ngo upasukamo kabiri ubwaho uri uracika nguze ikintu byari bivuze se ngo byari bivuze ngo nkuyeho abatambyi nkuyeho ibitambo nkuyeho ibintu bifite binure nibi ningimbu nkuyeho inuma z'inkuntungura nkuyeho stress nkuyeho imigoko Yesu ni mwiza cyane hanyuma ngo bivuze ngo buri wese ajye yigererayo ngo umwenda ukingirije ahera utabukamo kabiri uko biri kose n'abatemera bazemera uko biri kose abantu bamwishe bavuga ngo ari kwiyemera so umwana w'Imana babonye icyo kintu umwenda utabukamo kabiri batangira guhinda umushyitsi bati nyamara twishe Imana we burya yariyo ndashaka kubabwira ngo muzicuza igihe cyabarenganye hanyuma ngo ikindi kintu cyabaye ni iki ngo nuko hahinze iki umushyitsi ngo hahinda umushyitsi uko biri kose abamwishe batangira kurebana abamugambane batangira kurebana uko biri kose bibiliya ntiyandika byose ariko nawe urabyumva burya uko biri kose inkuru zaracicikanye bati wa muntu mwishe kuko reka mbabwire ubwicanyi bari babusanganywe nubwo urumva yuko Yesu bamwicanye n'ibisambi bibiri kimwe kirarokoka kibonera ubugingo hanyuma rero bari barishe beshe ariko mu mirambo mu ntumbi z'abantu bagiye bica Yesu niwe wabaye rurangize kuko niwe bishe wenyine hanyuma bamubamba ku musaraba umwenda uratabuka ikindi ngo isi hinda umushyitsi kibakibaye icya kabiri barimo baricuza bati nyamara wa muntu burya koko yari umwana w'Imana nubwo twamugambaniye burya ntago asanzwe batangira kwicuza hanyuma ngo ikindi ngo habaye ahubwira kabiri ngo haba ahubwira kabiri ubwira kabiri aho bari hose ibira n'ibimenyetso byaberekaga ko bisha umuntu udasanzwe ikindi ngo ibituro by'abera ngo birakinguka abantu bava mu bituro babonekera benshi mu murwa ahasishaka kuhatinda ahubwo dore ikintu ushaka kwibandaho hano abantu bicuza byabarenganye ese mbabaze uru rupfu Yesu amaze gupfa umwenda ugatabukamo kabiri ibituro bigakinguka hanyuma hagahinda isi gahinda umushyitsi hanyuma hakabubwira kabiri habaye kwicuza kw'abatambyi habaye kwicuza kw'abanditsi habaye gukorwa n'isoni kuri bo habaye ikintu kidasanzwe baravuga bati burya twishe Imana mureke mbabwire umusirikare umwe ngo yamuteye icumu ngo rikubita mu rubavu hanyuma ngo havamo amazi ngo umusirikare yari ahumye ijisho rimwe ngo amazi amutarukira hehe amazi avanze n'amaraso amutarukira he ngo mu mujisho ngo rya jisho rirahumuka nawe uravuga ati nkoza amahano burya uyu muntu ntago ari umuntu usanzwe uyu muntu yari umwami uyu muntu yari Imana burya ntago burya yatubeshyaga uko biri kose habaho kuniha habaho kugutaka habaho kwicuza hanyuma ndashaka gusobanurira abantu banze kumva banyira nzihane jo mwe banyira mujya irya nino mwe yemwe yemwe reka mbabwire ntago muzazira ibyaha mwakoze ahubwo muzazira kutumva reka nkubwire Imana yari izi ko hari abazakwigisha ntufashwe igushakira abigisha b'ingeri zose yari izi ko unezezwa no kubwirizwa n'abagore bize Imana nayo si ukugendera agende bakoraho riraka irabahamagara ibakura muri biro mu kazi kabo ibakura mu bipangu ibakura mu mayetaje ibakuza imbaraga zikomeye irabahombya ku bwawe irabahamagara da kugira ngo irebe ko rwose wabwirizwa nabize hanyuma ugafashwa hanyuma yari izi ko nawe uzabwirizwa n'abantu baciriritse abantu batize abantu bahondaguwe nka mama Charlene iragenda nange irampamagara inkubita iminyafi inkubita inkoni reka nkubwire sinakubitiwe kuba indaya sinakubitiwe kunanirana sinakubitiwe ubugegera sinakubitiwe ubugetura Imana inyuza hasharira inyuza ahantu hakomeye imbabariza umubiri imbabariza umutima inyuza ahantu ca mu bintu binduhije ca mu
bintu bingoye, nca mu bintu bimbabaje kandi mbinyuramo hatari ingaruka z'ibyaha, igira ngo inkube inyaze inyatse nake hanyuma nawe nze nkwatse. Nangira mpamagara inyujije mu bintu bikomeye kugira ngo ukunde wumve, ariko ntiwumva. Yari izi kuzanezezwa no kubwirizwa n'abagabo. Imana iragenda ihamagara abagabo, iragendira abahombya, ibirukana mu maduka yabo, ibirukana mu kazi bakoraga, iragenda bakura imva zanda zabo bari bifitiye. Imana irabahombanya ya mapfupfu, iragenda iyakuraho, irabaringaniza, barahombana baba impombane, ibaha Bibiliya, irabababazi bahora agatsi bamwe kugira ngo ubwirizwe, ariko ntiwumva. Yari izi kuzanezezwa n'ibikara, yarabihamagaye, reka nkubwire. Yari izi kuzanezezwa nabo mu cyaro bene wabo bene wanyu aribo wiyumvamo nabirabahamagara. Yari izi kuzabwirizwa n'uzi icyongereza, irabahamagara. Yari izi kuzabwirizwa n'abavuga mu ndimi nyinshi, inabirabahamagara. Yari izi kuzabwirizwa n'amabogari mwivuga butumwe bashyiramo. Yari izi kuzabwirizwa n'abakobwa beza. Ibyiciro byose Imana ibikoraho, ihamagara mu basirikare, yari izi bakunda, ihamagara mu bapolisi, ihamagara mu badepite, ihamagara mu banyacyubahiro. Mureke mbabwire, ihamagara ingeri zose, ihamagara abazungu n'abirabura kugira ngo bababwire mu ndimi mwumva hanyuma mukizwe, ariko muranze murananiranye. Izakwereka yahamagaye urubyiruko, ihamagara abagendera mu kagare mu tugare, ihamagara abafite ubumuga bwo kutabona. Mureke mbabwire, ihamagara na ba bantu banyu mujya mukunda. Hari abantu nzi bakunda moko bareba ku mazuru. Hari abantu bakunda abantu ba moko, yabwirizwa n'umuntu muremure atiriya ni yafura y'iwacu. Ndabakunda cyane, burya n'Imana irabakundira abazi. Iravuga iti ntacyo, reka mbahamagarire bene wanyu barebare beza bigoroye kandi bafite ijambo, bazi no kuririmba, wenda ndebe kuzahinduka. Ariko barakuririmbiye, baragucurangiye, bagutereye ikorasi, ntacyo batakoze kugira ngo ukunde ugire gute ukizwe, ariko nabwo waranze. Nawe yari ibizi ko ukunda abagufi, ihamagara n'abagufi ni ukuri, irabahamagara. Mbese Imana ihamagara ibyiciro byose kugira ngo abantu mwumve, ariko ntago mwumve. Ariko nje kukubwira ngo hari umunsi uzakurikira uzazo tazi, umunsi uvuga ngo iyo mbimenya. Abantu bicuza igihe cy'abarenganya, bemera ko yari umwana w'Imana bamaze kumwica batari bo muzuri, barabihamya bati tubonye ibimenyetso byerekana ko yari umwana w'Imana batari bo muzuri. Baravuga ngo yari umwana w'Imana batari bumuzuri. Baravuga ngo ni umwana w'Imana batari busubiza amaraso mu mubiri we. Baravuga ngo ni umwana w'Imana batari bongere gufata umutima we, umutima we ngo waracitse arapfa, batari bufata umutima we ngo bongere bawushyire mu mwanya wa, baramushwanyaguza. Reka mbabwire, ha hantu bari bamujombye nta kintu bari gukora, bari bamukoreye ubugome, bari bamututse, bamusuzuguye, bicuza igihe cyabarenganye, bamwishe batari bumuzuri. Nge mbabazwa n'abantu muzicuza igihe cyabarenganya. Umva nkubwire, nta yindi ntumwe Imana igufitiye. Umva kandi nkubwire, ntago Yesu azapfa kabiri uzabaze. Yapfuye rimwe ntazapfa kabiri. Reka mbabwire ijambo rimwe Imana yigeze imbwira, natumiwe ahantu kuri Noheli ari ku cyumweru, ndicara ku ruhimbi abantu barimo barahogoza, hari ukuntu mwirya tukagira ngo mwafashijwe, barimo barahogoza baririmbye Yesu, ari ukuntu badavuga Yesu ntumenye ko ari we bavuze, ariko nimwagiye mukoresha amajwi yanyu. Ninde wababwiye ko ubundi amavuta akomeza aturuka mu bikabyo? Iyo ufite amavuta naho waba ufite ikijwi uvuga nk'abagabo kandi uri umugore, nje kukubwira ngo icya mbere ni amavuta. Naho ibyo guhogoza cyokora ntiwabura byose nyine, udafite n'amavuta ugomba kwiyeranja ukishaka ama yawe. Umva rero nkubwire, barimo nyine barimo kuririmba Yesu yavutse, turamushimiye, ndikubareba ukuntu bari kwirya no kwiryagagura. Erega iyo umuntu ari mu mavuta uramumenya ashaho, kandi amavuta aragukurura. Mureke mbabwire, nkigera ku ruhimbi ijwi rirambwira ngo bambwirire,
ngo nuhaguruka babwire ngo ngo mwitinde mu kuvuka kwa Yesu ngo mwihatinde ngo ahubwo ngo nimutinde mu kugaruka kwe ngo niho hari ikibazo ntijambo ko rikomeye mwibambirire ngo bitinde mu kuvuka kwa Yesu ahubwo niba batinde mu kugaruka kwe ngo kuko avuka yavutse ari intama ariko ngo nagaruka zagaruka ari intare niko yambwiye yavutse ari intama bamukubitira ubuntu baramukubita bamukora mu bwanwa ari umugabo barabareka imyenda barayimwambura bayikorera ubufindo barayishwanyaguza bamuzunguriza umutwe bati hikuri gorogota yari intama cyagihe ngo ariko nagaruka bareke mbabwire nagaruka Yesu ntamiyagazashyiramo kuko we naza ntabwo azabaje kuducungura azagaruka aje guhembera buri wese ibikwiranye n'ibyo yakoze nicyo kizaba kimuzanye hanyuma ndashaka kubwira abantu batumva kandi ndashaka kubwira abantu badahinduka ndashaka kubwira abantu mutihana ndabwira abantu mukomeje kumva ubutumwa mukabutera umugongo ubutumwa muri kubukinisha ubutumwa muri kubukoramo comedy murabona ivuga butumwa dukora mukagira ngo turabarwayi bo mu mutwe imana yahamagaye abakozi batandukanye murabakwirirwa mu mefia mu kritika mu pinga ariko reka nkubwire urumunsi urupfu ruzaba ruguhagaze hejuru ntago uzarubwira ngo reka mbanze njye kwihana umunsi uzaba wacakiranye narwo umunsi wawe uzaba warangije ngo barokore bagira ibipindi birirwa batubwira ngo Yesu azaza ngo imbere bahereye babivuga nje kukubwira ngo Yesu nanatinda urupfu rwa ni danje ubu abantu barimo uzira impanuka uzira abagome uzira abantu bari kuzira ibintu byinshi gupfa ni ibintu bisanzwe Yesu buryo imperuka ya mbere ikomeye ni iherezo ry'umuntu ku giti cye